turashobora abakunzi b'umuryango TV mbabwira ko hano turi ni mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite aho bamaze gutega amatwi ibisobanuro bya minisitiri w'ubucuruzi Soraya Madame Soraya Hakuziyaremye aho bababwiraga ku mikorere y'amasoko yagiye yubakwa hirya no hino amasoko y'ubucuruzi bwambukiranya imipaka hari yubatswe Rusizi, hari iryubatswe i Karongi, hari iryubatswe i Nyamasheke, hari iryubatswe i Rubavu, hari iryubatswe Icyanika ndetse na Nyagatare. Hari ibibazo rero bari ba komisiyo y'abadepite y'ubukungu yari yarasuye amasoko igenda isangamo bimwe mu bibazo binyuranye, hamwe mu masoko adakora, ahandi inyigo yagiye ikorwa nabi, aho igipimo cyo gukoreshwa kiri hasi cyane. Minisitiri rero yabagejejeho icyakozwe kuri iyo raporo yanditse, abadepite bagenda babaza n'ibibazo binyuranye, ariko ikibazo cyari gikomeye cyane nk'uko nawe yabibabwiye bose banabyemeranyijweho, ni ikibazo cy'isoko ryafasha abacuruzi bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka rya Karongi, aho iri soko ryubatswe kure ukurikije aho abacuruzi baba bakorera heza, ndetse rikaba kuri ubu ridakorerwamo, rikorerwamo ku kigero abadepite basa naho batishimiye, ndetse bakavuga ko nacyo gikekwa ko nacyo ari ntacyo ukurikije uko rikora. Ahandi andi masoko, hari amasoko agiye afite ibibazo by'ibyuma bikonjesha, kandi harikenewe ko abacuruzi babika ibyuma byabo, ibikoresho ibicuruzwa byabo kugira ngo bikonjeshwe, aho hari ikibazo ahanini cy'umuriro bamaze kubaka bagasanga bashyizemo insinga zitari tirifaze nirwo nizo nsinga ngira ngo by'amashanyarazi barabyumva, zitanga umuriro uhagije ku bantu bakoresha ibyuma bikoresha umuriro mwinshi. Ahandi ugasanga nta mazi agerayo. Ibyo rero ibyo byose ibyo bibazo abadepite mu bibazo bagiye bazara aho bagaye uburyo inyigo zakozwe, aho bagaye uburyo kontara zakurikiranwe, ariko minisitiri akaba yabijeje ko ibibazo byose birimo bagiye kubikurikirana, ndetse aba baragizemo uruhare bakaba bakorana na Minijiste bagakurikirana. Reka mbareke mukurikirane ikiganiro cyose uko abadepite ari ibibazo babaje, ndetse na expose ya minisita mu byo ku mikorere y'ayo masoko n'ibibazo bigiye birimo n'ingamba minisiteri ifite. Kambareke mubikurikirane, murakoze cyane. Ko niba contract yari ahantu iteganya ingaruka kuri feasibility study yakozwe nabi, icyo gihe uwayikoze ahita abiryozwa bishingiye kuri contrat yasi. Minijiste yinjiramo ryari kugira ngo bigaragare yuko iyo contract yakozwe neza ireba inyungu za leta. Niba kandi yaragiye yinjiramo kwibagirwa kugaragaza ibihano n'ingaruka wakoze feasibility study, yaba yakoze nabi leta igahahombera, ibyo ngibyo minisitiri atubwire niba barigeze kubiganiraho cyangwa se niba bateganya gukemura icyo kibazo. Murakoze nyakubahwa Speaker. Kabiri, Depite Mbonimana, Depite Myangeyo, Depite Mukayijore, Depite Ndagijimana, Depite Uwineza na Depite Rwaka. Ijambo ni irya Depite Mbonimana. Murakoze nyakubahwa Speaker kumpa ijambo. Ndashimira nyakubahwa minisita ku busobanuro aduhaye, ariko ku bijyanye n'izi cross borders market dakora neza, wenda ngendeye muri ngiriya Cyanika mu karere ka Burera, ubwo ejo bundi twari duhari kwezi kwa mbere mu ngendo, wabonaga kuko idakoreshwa. Kwa minisita yatubwiye ko ikoreshwa ku kigero cya 49%, ariko bareba hirya gato yayo ukabona hari agasantere gakomeye, ukibaza ngo ubundi iyo cross border we yakora gute mu gihe agasantere gahari kandi serivisi zihatangirwa, wenda muri ako gasantere ukabona ziri no mu kajagari, ariko ukabona nta gushishikariza nk'abo bacuruzi. Abacuruzi nabo wenda niyo bagiye kurangura ugasanga badashaka no kuza kuri iyo cross border, ahubwo bakemera bakajya Musanze mu mujyi, ugasanga nta na spirit yo kuba wenda nyakubahwa minisitiri yatubwira, kuko hari nk'abavugaga bati izi no cross border zagize n'uruhare rwo guca ubucuruzi butemewe, hanyuma abacuruzi rero uko babyungukiragamo inyungu zabo bakabona zitakigerwaho, bakumva yuko
n'izo cross border markets zitakwiye gutera imbere kugira ngo za nyungu zabo nyine zikomeze zigerweho. Ibyo baza kutubwira uko babibona n'uruhare zagize mu guca izo magendu. Ariko nanone wareba ugasanga abacuruzi nabo bakorera aho ngaho bakakutubwira bati nta nubwo leta idufasha mu kubona amasoko, kuba twapiganwa tugatsinda. Wareba wenda n'amategeko agenga amasoko ya leta ukabona yuko single sourcing yemewe, abantu bashaka gupiganwa, ariko wanareba neza ugasanga hari imbogamizi mu mategeko zishobora gutuma nk'abantu bakorera mu makoperative cyangwa se mu makoperative wenda y'abagore cyangwa se za Made in Rwanda, ugasanga nta kintu kigaragara mu mategeko cyatuma tubitaho by'umwihariko, uretse kuvuga wenda ngo recommended product ya Made in Rwanda wenda ifite agaciro ka 15% muri prevalence rate, ariko ukabona abatanga amasoko ubwabo batabyinterpretinga neza, cyangwa ko minisitiri ubishinzwe ahita abyumva yuko naho hari ikibazo mu mategeko cyazasuzumwa kugira ngo duteze imbere ibyacu tugendeye no kuri ibi ngibi. Murakoze nyakubahwa Sipika, ndabashimira. Ijambo ni Dr. Myangeyo. Haragaragara ko ari ibibazo byavutse barimo bagerageza gukosora, ariko ngewe nshaka kugaruka ni hamwe, ni kuri cya kibazo cy'igenamigambi kigiye kuzaba umugani muri iyi nteko. Igenamigambi ritanoze, ahangaha niho ibintu bipfira. Gutangira kubaka ibintu bidafite gahunda. Twihaye nk'urugero, ugiye kubaka inzu wa mugani ya house izajyamo ibintu bitwawe n'imodoka, igakorwamo n'ibintu bitwawe n'indi itegereye umuhanda. Ibyo nabyo byasabaga za PhD holder kugira ngo ibintu bijye ku murongo, cyangwa no kugira ikintu cyo kumva ko ikintu ari icyawe ugikore ubirebe. Icyo nshaka kuvuga ngo igitekerezo cyarabaye cyari cyiza. Igitekerezo iyo kije, ubushakashatsi nibwo buba bakakinoza, hakajyamo icyo cy'igenamigambi nuko kizashyirwa mu bikorwa. Ikigaragara rero turi uko ibintu byagiye mu bikorwa, ariko hariya ahantu aho byapfiriye mbere niho numva hari ikibazo gikomeye. Twihaye urundi rugero kuvuga ngo inzego zagombaga gukurikirana ibi bikorwa uko bigenda. Hari uwatekereje, hari uzabishyira mu bikorwa, hari izi nzego zo ahangaha biba bigeze. Rero intambwe tuba dukwiriye gutera ni ukuvuga ngo rwa rwego rushinzwe guhuza izi nzego zose, harimo uturere, harimo Minicom, harimo Minisiteri y'Igenamigambi, harimo uzabishyira mu bikorwa, hari uko amasoko atangwa, hari n'ababandi bazabamo. PSF buriya nta kuntu abacuruzi bari kwegera bahariya ngo bakubwire ngo ahantu heza ho kubaka ni hari hejuru ku musozi, bazi ko imodoka itazahagera. Turimo turavuga ahantu batangiye gusiza bakabona amasoko. Biragaragara ko nta nyungu iba yabaye yo kwinjira muri ubwo butaka ngo banabupime mbere y'uko ibintu bijya ku murongo. Iyi genamigambi rero rwose ritanoze n'imikoranire y'inzego, ndumva ari ikibazo gikomeye. Abangaba baba bashinzwe kubishyira mu bikorwa, aho kugira ngo tujye turwana n'ibibazo uko byagenze, ahubwo abangaba babaha amafaranga bo turabavugaho iki. Njya gusoza rero, ibyavuzwe. Iri ni iterambere ryagombye kuba ryararangije muri 2018, ibintu biri ku murongo. Ubu turi muri 2020. Hazagaragare uyu muntu watekereje ngo nibasize hariya, hazagaragare uwatanze amafaranga yarebye inyigo mbi, byose bijye ku murongo. Bariyo raporo tuzabona yindi, noneho umuntu ajya aba responsable y'ibyo yakoze. Rwa rwego rutabihuje, rwa rwego rutakoze icyo rugomba gukora, rwa rwego rwakoze inyigo nabi, niba ari ubumenyi bubuze nabyo babitubwira. Ariko benshi mbona bafite diplome zihanitse. Murakoze. Ijambo ni Dr. Mukayijore. Ndabashimiye nyakubahwa Sipika kumpa ijambo, ndashimira Minisita ku bisobanuro tugejejeho, ariko nyakubahwa Sipika, mugenzi wanjye ari kukivuzeho, aho abantu usanga hirya no hino bagenda bateza leta igihombo. Minisita ntanze urugero kuri Karongi, yavuze ko purafo yaho yari yarasenyutse, ngo ndetse ngo yamaze gutangira mu gusimburwa. Ubwo niba yarasenyutse, deja habaye guteza leta igihombo. Uwo muntu wari yarayubatse nabi ikaba yarasenyutse, ibyo bizagenda gute? Amafaranga yatanzweho
akishyurwa uyu munsi leta ikaba irimo kongera gusana icyo gihombo n'indi uzakirengera. Ubwo minisitiri aza kutubwira. Ikindi nyakubahwa sipika, ngiye kuri cross-border market ya Rubavu kuri petite barriere, namenye amakuru ko ugomba gucungira cross-border market ataraboneka. Nyamara batubwiye minisitiri atubwiye ko ziriya cross-border market zose zahiguriwe uturere. Ni gute Minicom irimo gufasha akarere ka Rubavu kugira ngo bafashe byibura no mu bijyanye na terme de référence, kugira ngo kuko namenye ko iriya soko rimaze kubura abantu inshuro 3 kugira ngo babashe kuritsindira. Urimo kubafasha gute kugira ngo kariya karere karyakiriye rye kuzakabera umutwaro ahubwo zakabera igisubizo hariya aho riri. Ikindi nyakubahwa sipika, komisiyo yacu yatugaragarije ko hirya no hino mu isoko rya Rusizi hari ahagenewe inyama n'amafi ndetse n'amagi hadakoreshwa, ndetse n'ahari amabanki. Ahangaha minisitiri atubwiye ko ngo bakoze urugendo shuri PSF y'u Rwanda byibura igeze ku baturanyi. Ni ikihe cyizere cyagaragaye kugira ngo abantu baho baze gushora imari mu Rwanda, ndetse hariya kiriya gipande kidakoreshwa kibashe gukoreshwa? Ndagira ngo minisitiri atuhe byibura ingamba zifatika kugira ngo mu nteko rusange tubyumve neza, tumenye ngo ejo n'ejo bundi igisubizo kirahari. Murakoze. Murakoze. Ijambo ni Depite Ndagijimana. Murakoze nyakubahwa Madamu Sipika kumpa ijambo. Nyakubahwa Minisitiri, turamushimira ibisobanuro duhaye, ariko hari aho tutanyuzwe. We yagomba kuduha ingamba, kuko hari aho ubona ibintu bikorwa ukagira ngo birashaka no gusebya n'igihugu ko nta banyabwenge babamo. Urugero, dufate isoko rya Rusizi. Iyo ufashe ibyumba bikonjesha ugashyiramo amashanyarazi monofasi, rero uwo muntu ujya kwesitara aya mashanyarazi muri urwo rwego, we ni umwenjeniyeri cyangwa ni umuparivuni w'aho ngaho? Icyo ni ikibazo. Ugiye mu isoko rya Cyanika, umuntu ashyiremo cash power imwe, ni umuelektrisiye cyangwa ni umuparivuni? Uwo muntu ntabwo ari gushakishwa. Ugiye mu isoko rya Burera, ashyiramo ibyuma amazi ntageramo, iyo pampu yaguze yabanjije kuyigaho byibuze parametere zayo? Icyo ni ibibazo natwe n'umuntu wese mu profane yakibaza ngo ibi n'ibi, kandi mu by'ukuri aya masoko yose afite hafi miliyari se gushyiramo trifaze bitwara ngahe? Miliyari se gushyiramo cash power zingahe bitwara ngahe? Ubu se gushyiramo amazi mu hoteli ibugenewe bitwara ngahe? Hanyuma ikindi umuntu yibaza wenda, ese iyo umuntu ajya gushaka site, environnement ye ntabwo itekerezwaho? Iyo umuntu ajya gushaka site, ubutaka bwe ntibutekerezwaho? Iyo umuntu ajya gushaka site, ntatekereza accessibility? Ibi byose n'uturere twabikoze, none turongeye turebe bashubije, kandi biragaragara ko batabishoboye. Turebe bagumishaho kubiri. Murakoze. Ijambo ni rya Depite Uwineza. Ndabashimiye nyakubahwa sipika kumpa ijambo. Nagira ngo nshime ku bisobanuro twahawe na nyakubahwa minisitiri, nanashima ariko intambwe yatewe mu gukemura ibibazo byinshi byari byagiye bigaragara muri aya masoko mpuzamipaka. Ariko nyakubahwa sipika, nagira ngo hagire ibindi bisobanuro nsaba birushijeho ku byo twabwiwe, harimo gutanga impamvu zateye ibi bibazo byagiye bigaragara ku masoko mpuzamipaka, ariko bikaba bigaragara ko mu byo yatubwiye hari aho bitasobanutse kurushaho mu mpamvu zagiye zitera ibi bibazo. Aha ndatanga urugero ku nyubako y'isoko mpuzamipaka rya Karongi, aho bigaragara ko harimo ibibazo bikomeye bihera ku nyigo y'ahazubakwa ririya soko, nk'uko nyakubahwa minisitiri yabivuze, aho inyigo yakozwe, aho ryagombaga kubakwa ryagiye ryimuka ndetse inshuro 3, kandi biboneka ko inyigo yari ikozwe nabi. Ukibaza niba abari barakoze iyi nyigo babaga barayikoze barasuye n'ahagomba kubakwa. Rimwe ugasanga harimo kuza gushyira inyigo ahantu hari haute tension, kuza kwimuka
bitewe n'ibibazo byagaragaraga ko inyigo izajya muri buffer zone, ugasanga hari ibibazo twavuga ko byabaga ari bitoya, byabaga byarirengagijwe mu nyigo, ariko umuntu yarageze aho igomba gukorerwa bitakabaye byarabayeho. Ndabashimiye nyakubahwa Speaker. murakoze nyakubahwa depite ku bibazo mwabajije. Nagira ngo rwose abe nyakubahwa minisitiri afite umwanya kugira ngo icyo navuga ni uko aya masoko cross border market no mu mbogamizi zagiye zigaragara ni ukugira ngo abantu bashishikarizwe kwitabira ayo masoko kandi banagire amakuru ahagije, kuko hari bamwe bavugaga bati ngiye kugira ngo nkorere muri iri soko, cyane cyane abacuruzi bato bato, ni uko muransaba rent iri hejuru, ntafite capacity yo kwishyura, ubundi bakavuga bati twebwe turashaka kuguma aho abantu bari batumenyereye. Ariko ugasanga harimo nuko natwe nka minisiteri dufatanya n'akarere mu gushishikariza gukora mobilization, ariko tunasobanura akamaro ka cross border market no gukorera ahantu hari inyubako modern kandi twashyizeho kugira ngo ubucuruzi bukomeze bugende neza. Ari naho twagiye dukora ibikorwa byinshi by'amahugurwa n'inyongerabumenyi muri turiya turere, kugira ngo baba bazakoreramo baba uturere bumve akamaro kayo, kandi ntitwumve nka competition z'ayandi masoko yari ahasanzwe. Ari naho ubona yuko nubwo ba rwiyemezamirimo bamanaginga aya masoko twagerageje nabo gukomeza ibiganiro kugira ngo twumve abantu bashobora gufashwa bakaba bahabwa grace period, ntibabe bishyura rent mu gihe runaka nk'amezi 3-6 nabo bafashwa, hanyuma na minisiteri ikaba yakomeza kubaherekeza kugira ngo ntibibe imbogamizi yo gutuma badakorera muri ayo masoko kandi ari bo yubakiwe. Nk'ubu hari amahugurwa menshi mu mwaka ushize twakoze nka Minicom tunafatanyije n'abafatanyabikorwa, aho abacuruzi bagera kuri 437 bahuguwe ku mahirwe ahari yo gukorera muri izi cross border market, ndetse tukagira ngo twumve n'imbogamizi bo bumva ku bwabo bafite kugira ngo babe bajya gukorera muri izi cross border markets. Akaba tunashimira n'ubufatanye bwagiye bubaho n'uturere cyane cyane nk'akarere ka Rubavu na Kaburera, ndetse tukanafatanya na Minaloc kugira ngo akamaro ka za cross border markets kumvikane no kuba izo nyubako zihari hamwe na warehouses zishobore gukoreshwa ku kigero gishimishije. Ku byerekeranye no kuvuga yuko abacuruzi bato bato batagira amahirwe nk'ay'abandi yo kugera ku masoko ya leta, nubwo bigaragara ko no mu itegeko uko ririho ubu hari iyi preferential rate ya 15%, no kumvisha abantu ese ibi bivuze iki. Iyo tugenda tuganira n'abacuruzi bato bato, hari nabyo twagendeyeho mu kuvugurura politike ijyana na entrepreneurship izaza ivugurura SME development policy, politike yo kongera entrepreneurship mu gihugu. Ni ukuvuga ko ni ukureba aho imbogamizi cyane cyane abacuruzi bato bahura nazo, kugira ngo n'ayo masoko ya leta babe babona ubushobozi bwo gutanga offer. Bamwe bakatubwira bati amasoko hari igihe atangwa mu rurimi rumwe rw'icyongereza, ntitube twumva ibisabwa, akaba ari ibintu twumva byakwiye kuvugururwa ku buryo nuko amasoko atangwa n'ibisabwa byashyirwa, nubwo international tenders zigomba kuba mu cyongereza, ariko n'iz'imbere mu gihugu zikaba nazo abantu bahabwa amahirwe y'uko tender offers zijya mu kinyarwanda. Kimwe mu mbogamizi bagiye batugaragariza nuko abantu bataba bafite ubushobozi bwo kuba bapiganwa cyangwa se ngo batangire ku gihe ibisabwa. Aha ariho za workshops twagiye dukora dufatanyije n'inzego z'uturere, nazo zigenda zigamije gufasha abantu kumva neza uko amasoko ya leta apiganirwa n'ibikenewe, kugira ngo batumva ko bo nta mahirwe bafite hamwe angana n'ay'abandi. Icyo nashakaga kongeraho nanone ni uko tubona ko aya masoko adufasha
kuvana abantu muri informal sector. Muri surveys twakoze twabonye ko abantu bakiri muri informal sector ari benshi, ku buryo ari naho iyi politike nshya ya entrepreneurship ari kimwe mu kibazo igomba gusubiza kugira ngo tudakomeza kugira abantu benshi bari mu informal sector, ahubwo natwe nka minisiteri dufatanyije n'izindi nzego za leta ariko na PSF dushobora gukomeza gukangurira abantu cyane kuva muri informal sector. Cross border markets rero na access kuri izo cross border markets tukabona ari imwe muri strategies zidufasha kuvana abantu muri informal sector. Ku ibibazo byerekeranye na bikomeza kugaruka, ikibazo cyabajijwe na Honorable Munyangeyo avuga ati ikibazo gikomeza kugaruka ni cya planning itakozwe neza na za feasibility study. Aha twashyizeho team kugira ngo akenshi urebye ibibazo byagaragaye no mu nyubako ni ukureba hamwe, ni ugufatanya n'uturere ariko na contractors kugira ngo turebe ko ibisabwa byagiyemo, habaga hari na liability clause. Ni ukuvuga yuko mu contractor tuba dufite umwaka wo kureba ko ibigomba gukosoka mu masoko ntabwo ari leta yongera ngo ibyishyure cyangwa uturere, ahubwo ni uwabyubatse nabi muri icyo gihe cy'umwaka tubonye ko bitanoze akaba yabisubiramo ntitwongere kumwishyura. Ariko ugasanga accountability na ownership kuri step ya feasibility study hakirimo weaknesses zigaragara, ku buryo ubu monitoring team twashyizeho ya Minaloc igizwe na Minaloc, Minicom, Loda District na PSF, ni ukureba ukuntu n'abantu bakoze studies zagiye zitera ibi bibazo twashobora kwerekana accountability yabo ndetse ku buryo na disbursement ya funds cyangwa uko amafaranga agenda atangwa no muri stage ya feasibility study haba hajya monitoring process ingana niba mbere yuko haba handover y'izi nyubako. Ni one of the strategies gusa birebana n'iki kibazo cy'ukuntu planning ikorwa na feasibility study, aho ubona ko iyo feasibility study imaze kwemerwa ni nkaho nta accountability ikomeza, ahubwo ibibazo byazaboneka muri implementation abantu bagafokusinga gusa kuri contractor ariko nta accountability at the level ya planning na feasibility study hari. Tukatumva rero ko nibura bimwe mu bibazo byagaragaye no kumenya ababigizemo uruhare iyi monitoring team izabidufashamo. Hari ibibazo byerekeranye ndumva nari ngishubije cyerekeranye n'iyi plafond yo mu isoko rya Karongi cross border market, bavuga bati ni kimwe mu bibazo ibintu bitari binoze cyangwa se byagombaga gukosora muri ayo masoko, ugasanga ari nkaho government yongeye kwishyura ikintu kitamaze igihe. Aha naho iyi plafond nta cost kuri government, ahubwo naho byari muri iyi guarantee na contractors, ariko n'igihe kiba cyatakaye nabyo turemeranya ko ari cost kuri government, ku buryo naho no kureba niba hari penalties zishoborwa nazo zakongerwaho n'ubwikozi ya guarantee yuko uwubatse agaruka agakosora ibyo atanogeje, ariko hakaba habamo penalties. Turimo kureba muri contracts muri izi cross border market zindi zigiye kubakwa niba izo clauses tutazishyiramo kugira ngo ibibazo bitazagaruka. Ku byerekeranye n'isoko rya Rubavu, aho amasoko yatanzwe tender offers yagiye isubiramo inshuro 3, byagaragaraga ko akarere kadusabye ubufasha kavuga ko twagombye kubaha umuntu muri Minicom nibura ubafasha no muri terms of references. Umuntu twaramutanze tumaze kubona ko ikibazo ari muri process yuko terms of references ziba defined mbere yo gutanga isoko. Uwo muntu turamutanga, ariko ukanasanga harimo n'ibibazo bya conflict of interest n'abakozi bamwe bari mu karere ariko ubu batagihari. Tukaba twaranakoranye cyane na Minaloc kugira ngo twumve neza ikibazo cyari gihari, niba atari uko ahubwo abatsindiraga isoko cyangwa bari bafite uko bagiye kuritsindira baba bavanywemo
mu buryo butari bwo. Twemeranya ko dushyiramo abakozi ba Minicom bagafatanya n'ab'akarere. Ubu isoko ryari rimaze kurangira, ariko noneho no muri negotiation ya contract naho hari aho dusanga ko uturere tuba dukeneye abantu bafite ubushobozi babafasha kumvikana n'umushoramari ku byerekeranye fees bazamwishyura, aho nubwo tuba twatanze guidelines y'uko iryo soko rizaba managed, usanga hakirimo rimwe na rimwe uko contract ishaka gukorwa bishobora kubangamira akarere cyangwa se rwiyemezamirimo nawe akatubwira ko hari ibimubangamiyemo. Aho naho minisiteri ikaba ifasha uturere muri urwo rugendo. Ikindi ni uko no muri board za cross border market bari badusabye ko nibura mu myaka ya mbere uko zitangiye twabaha abakozi ba Minicom babimenyereye kugira ngo bajye bajya muri izo board, ariko tukanasaba PSF ko nayo yajya iduha umuntu no ku rwego rw'igihugu ujya muri izo board ku buryo yakumva ibibazo birimo, noneho tukajya tubimenya mbere tukabafasha n'uturere kubikemura, kuko ubushobozi mu karere ntabwo twabasaba kubikora byose, cyane cyane ko aya masoko ari bwo agitangira, ni mashya, ni model nshya, ni iya management. Kubaba hafi rero twasanze ari ngombwa kandi turakomeza kubikora. Hari ibibazo bya Honorable Ndagijimana yabajije, avuga ati hari byinshi mu bibazo twavuze nubwo byakemutse ariko bitagombaga no kubaho, no kugira ngo habe inspection ihagije mbere ya handover y'izi nyubako. Iyo development partners baduhaye izi handover, kuba twakora natwe nka government, nubwo umuntu avuga ati akarere niko kaba karasinye contract, aha twemeje yuko atari Minicom gusa ahubwo na Minaloc twafatanya, ndetse n'inzego za leta yaba REG cyangwa se Rwanda Housing Authority, tukaba twakora inspection mbere yuko n'umuterankunga akora iyi handover, kuko akenshi usanga ari ibintu byashoboraga kuba prevented. Ariko nko kuri iri soko rya Nyamasheke ho twasanze kuri izi nyubako haba habaye environment impact assessment kugira ngo twumve ko aho zubakwa ntacyo bizatera ku by'ibidukikije. Weakness yari yabaye ni muri feasibility study na geological assessment, aho nubwo itakozwe neza ariko nta wigeze inyuma bamaze kubona ko for instance hari amasoko y'amazi ntawagiye inyuma ngo abaze abari bakoze feasibility study impamvu yari incomplete. Iyi nayo kuri iri soko rya Nyamasheke n'igihe monitoring team izadufasha mu kumenya exactly impamvu iyi feasibility study yabaye validated kandi yarashoboraga kubona ibyo bibazo by'aho site iri, nuko hashobora kuboneka amazi azatinza imirimo yo kurangiza isoko n'iki cyambu jeti. Ikibazo cyerekeranye na ndumva Honorable Uwineza yari yabajije ko twasobanura neza ibibazo byabaye kuri site y'isoko rya Karongi, ko site yagiye ihindurwa inshuro nyinshi, nuko nta muntu ubibazwa. Ibyo ndumva nabigarukaho, nubwo hagiye habamo n'ibibazo kuri by'aba leadership ya district, naho Minaloc yadufashije kugira ngo dushobore kumenya neza ahashobora kuba hari conflicts of interest no gukomeza kubikurikirana, naho nubwo twavuga ko ubundi muri model Minicom yagombaga gutanga handover y'amasoko, ownership ikaba iy'akarere, ariko aho bimaze kugaragara yuko n'uturere duhura n'imbogamizi nyinshi, nizo ngamba nshya twafashe zo kuvuga yuko minisiteri n'izindi nzego zibishinzwe bagomba guherekeza za districts kugira ngo management y'aya masoko agende neza. Ownership nubwo twabivuga mu magambo gusa ariko tutahaye tools baba abakozi b'uturere ndetse na PSF ku rwego rw'akarere,
aho hari igihe wasangaga nk'abatsindiye amasoko cyangwa se ababidinga ari abantu babonye ko kumanaginga isoko ari opportunity, ariko tutavuga yuko hari track record yo kuba baramanaginze amasoko cyangwa se business ku buryo bushimishije. Dufashishije rero na Minaloc na PSF twemeranyije yuko iyo umuntu atsindiye isoko nibura nabo bajya bafasha mu kudevelopinga terms of references, ariko nuko baduha advice na recommendation ku bantu bashobora kuba bafite ubushobozi bwo gucunga neza aya masoko. Yatubazaga na deadline twihaye kugira ngo uyu muhanda ugera kuri warehouse n'akarere uba warangiye, ubundi ni ingengo y'imari ya 2019-2020 niho na budget yo gukora uyu muhanda yabaye allocated. Twaba twizera ko kwezi kwa gatandatu umuhanda waba urangiye. Murakoze nyakubahwa speaker, abanyakubahwa badepite. Visi Perezida Harerimana Musa, Depite Imana Mpaye na Depite Izabiriza, ijambo ni rya Visi Perezida Harerimana Musa. Murakoze nyakubahwa speaker. Mu bibazo byinshi byatanzwe mu cyiciro cya kabiri hagiye havugwamo ikibazo cya feasibility study, ariko muri monitoring team tukabwirwa Minicom, hakavugwa Minaloc, hakavugwa PSF, kandi ayo makosa yagiye agaragaramo ashingiye kuri contract. Ashingiye kuri contract ko niba contract yari ahantu iteganya ingaruka kuri feasibility study yakozwe nabi, icyo gihe wayikoze ahita abiryozwa bishingiye kuri kontra ya si. Minijiste yinjiramo ryari kugira ngo bigaragare yuko iyo contract yakozwe neza ireba inyungu za leta. Niba kandi yaragiye yinjiramo kwibagirwa kugaragaza ibihano n'ingaruka wakoze feasibility study, yaba yakoze nabi leta igahahombera, ibyo ngibyo minisitiri atubwire niba barigeze kubiganiraho cyangwa se niba bateganya gukemura icyo kibazo. Murakoze nyakubahwa speaker. Ijambo ni rya Depite Imana Mpaye. Ndabashimiye nyakubahwa speaker. Nko kuvuga ngo akarere nta ownership kagize, ahubwo ikibazo cyabaye guplaningira hejuru bakaza bagakubita ku karere, ari byo bya feasibility study n'iki, akarere kagatangira gustragolinga gashyira mu bikorwa ibyo katabayemo involved. Ntabwo no muri public hearing ibyo byaragaragaye, kuko inzego zose yaba national level wa Minicom n'uturere babaga bahari tukabiganira. So aha nahoze nibaza nanone kuri iyi cross border market zubatswe, I think ko zitubatswe target ari ukubaka nk'isoko risanzwe, wakubaka Rulindo cyangwa Gatsibo n'ahandi, riratargetinga export. Ahangaha nkaba numva Minicom itagivinga ngo bitangire gutekererezwa ku rwego rw'akarere. Yes, ku rwego rw'akarere, ariko target nk'iri ntabwo ari population hariya ku karere, target iri kuri national level. Nkaba nibaza kubera iki tudatekereza wenda kureba ahubwo product bifiteho comparative advantage, zikaba arizo zishaka kukavaringa ariya masoko kugira ngo n'ubundi targeting export. Mwahoze muvuga ngo twagize positive trade balance ngo bitewe wenda n'izi cross border markets. Nahoze nibaza niba minister, honorable minister bishoboye aze kudufasha tugire factors zatumye iyi positive trade balance iba koko niba ari ziriya cross border market zubatswe, kubera ko ibibazo byarimo ari zitarakora n'ira rate of occupancy muri kuvuga doubtful. Ngira ngo twakwemera uko bimeze, hanyuma ahubwo tukareba the way forward yo gukosora. Ikindi numvaga nifuza nuko mwaduha road map ya target yari ihari aho bigeze, niba muri kuri 1% cyangwa 10%, noneho murateganya kuba 100% ryari. Icya kabiri, nubwo mbona ijambo rigiye kuvaho, hari expertise mwavuze mu gucunga isoko. Ubu koko ni iyi expertise tudafite, nayo nifuzaga ko mubaye precis byaba byiza. Ikindi, muri national export strategy yari ihari harimo diversification of product. Ese iyi target yaba yaragezweho ko byakozwe 2011, ubu muri 2020
bigeze kuri kangahe ku ijana? Murakoze. Murakoze. Ijambo ni irya Depite Izabiriza. Murakoze nyakubahwa Sipika ku ijambo, nkagira ngo nanjye ntangire nshimira nyakubahwa Minisitiri ibisubizo yatanze ku bibazo yari yabajijwe, ariko nari nsigaranye bimwe mu bibazo nkurikije ibyo mugenzi wanjye amaze kuvuga, bimwe yabivuzeho, nagira ngo mbanze ntange inama. Mu by'ukuri twasuye muri park, twasuye ariya masoko yose, kuyibona irimo kugwa batari banatangira gukoreramo, wakwibaza uti uyu muntu wubatse ibi bintu ni umwenjeniyeri koko mu by'ukuri watsindiye isoko abifitiye ubushobozi? Ese umukozi w'akarere niba koko mwari wari wasinye contrat de surveillance, niba koko mu kubaka yarakurikiranaga iyo mirimo, wavuga ngo uwo muntu yari ari hehe? Akarere se kuko kari gahari, kuko kaba gafite umukozi uhembwa buri kwezi ushinzwe les infrastructures, ko aba hari ku kwezi kwahembwa uwo mukozi agera aho hantu ryari? Ukibaza uti ubufatanye buza ryari? Nkumva nk'iki kintu mwavuze cya monitoring team mwashyizeho ntiyakagombye no gushyirwaho uyu munsi, yakagombye gutangira muri planning. Niba batangiye kubaka, iyo team igomba kujya ikurikirana, nitangirane nabo imirimo igitangira. Iyo niyo nama ngewe natangaga aho ngaho. Ikindi nanone, hari guha abaturage ijambo mu bibakorerwa. Rwose urebye ririya soko rya Karongi ahantu ryubatse, wareba n'abacuruzi bagombaga kuza kuhakorera, wavuga uti Minicom iyi manuka ikicarana n'akarere ikaganira n'abacuruzi bakajya inama, cyangwa se ikabanza ikanaganira na njyanama y'akarere, kuko njyanama nihagarariye abaturage, bakababwira ati tugiye kubakorera igikorwa iki n'iki, ese murumvira isoko ryajya hehe? Nyakubahwa Sipika, twumvaga rwose imishinga Minicom ubutaha izajya gukora ijye ireba umuturage ku isonga mu bimukorerwa, njyanama ibiri hariya nk'urwego ruzafasha no gukurikirana bene ibyo bikorwa. Mwumva muri make hari ibyo ngibyo nashakaga mbese gusaba. Ikindi ndangirizaho icyizere cy'uko isoko rya Karongi rizakora 100%. Ni ikihe mwaduha nyakubahwa Sipika? Murakoze. Murakoze nyakubahwa Sipika, murakoze namwe banyakubahwa abadepite mutugejeho ibibazo n'ibitekerezo. Ntangiriye ku bibazo bya Honorable Deputy Speaker, ibya contract management nibyo hagomba kuzamo inzego z'ubutabera. Iyi monitoring team twari twayishyizeho umwaka ushize, aho twabonaga ko ibi bibazo byabonerwa ibisubizo, ariko na coordination ku rwego rwa national level nayo ikenewe. Ariko twagira ngo tubanze dusesengure kuva igihe izo feasibility studies zakorewe na validation, kumenya neza aho hagiye haba gaps na weaknesses, niba ari muri design ya feasibility study cyangwa se ari implementation na enforcement. Hanyuma aho ngaho tukanashyikiriza inzego z'ubutabera ibimenyetso cyangwa se aho tubona suspicion, byaba muri management ya contract ubwayo, ariko n'ubu icyo gitekerezo y'uko twanashyiramo Minijust n'ubu ngubu twatangiye monitoring byafasha kurushaho kugira ngo twihutishe iyo accountability process. Ibyerekeranye n'ibibazo byabajijwe na Honorable Manimpaye, sorry, avuga ati ese iyo monitoring team izarebera kuri report ya Auditor General, nabyo izasesengura cyane cyane mu bibazo na details zagiye zitangwa muri iyi report, cyane cyane ko na development partners muri ubu ngubu hari phase ya evaluation y'uko izi projects zabaye funded zakoreshejwe. Hakaba hari team muri Minicom ikorana nabo ubu ngubu umunsi ku munsi muri iyo evaluation exercise. Akaba rero turi accountable nka government, not only ku baturage n'ibyo twagezeho, ariko nabo bafatanyabikorwa badufashije kubona funds zubatse aya masoko. Report ya evaluation nayo tukaba dushobora kuzayibasangiza
mu gihe evaluation irangiye kuri aya masoko yose yuzuye. Ku byerekeranye n'imibare twatanze dutangira muri iyi session ni uko imibare nagiye ntanga muri byaba exports n'ibihugu duturanye ni imibare ya cross border trade yonyine. No muri cross border trade dufatamo estimation za informal cross border trade dufatanyije na BNR bafite abakozi ku mipaka bareba cyane cyane small cross border traders. Ikaba rero ari imibare twakuye no muri NISR. Ntabwo navugaga ko icyo nashaka kwerekana ni uko aho dufite trade balance iri positive ni muri trade dufitanye n'ibihugu duturanye kandi ivuye kuri cross border trade. Ntabwo bivuga ko ari izi cross border market zatumye tugira iyi positive trend, ariko ni ukuvuga ko infrastructure yari ikenewe kugira ngo twongere ubucuruzi nk'uko muri strategy ya cross border strategy yari iteganyijwe. Infrastructure was one of the key factors to also enhance our trade with the neighboring countries. Haba mbona rero ko imibare nayo itwereka yuko bishoboka yo kuvanaho trade deficit, kandi ko n'imibare yagiye yiyongera muri cross border trade ari urugero rushimishije ko infrastructure zirakenewe, zinakoreshejwe neza zanatuma dukomeza kugira iyo trade positive trade balance. Ariko ntabwo ari cyo cyonyine gituma iyi cross border trade yariyongereye, ahubwo hari n'izindi facilities, kugabanya non-tariff barriers. Mu biganiro twagiye tugirana n'ibihugu duturanye kugira ngo izo non-tariff barriers cyangwa se imbogamizi n'abacuruzi bacu bagira ku mipaka no koroshya igihe bamara ku mipaka nabyo byagiye bifasha. Hanyuma n'umusaruro twagiye tugira mu gihugu utuma dushobora kubona products zifite tugira surplus yo gushobora no gusagurira amasoko yabo duturanye bifasha. So ni factors nyinshi zituma imibare ijya hejuru. Ibyerekeranye na diversification ya products naho tugeze nk'igihugu, tufashe ku mibare irebana na trade y'umwaka ushize w'2019, dusanga ko ibyo twita non-traditional exports, so exports zitari kawa, icyayi and minerals, nizo ziyongereye, zagize growth. Nka horticulture ifite growth around 22%. Ibya re-exports ari different products nabyo byagiye hejuru of about 11%. Strategy rero national export strategy ariko twongeyeho na made in Rwanda policy, aho twagiye dushyiraho ingamba zifasha kohereza hanze ibikorerwa mu Rwanda. Turabona ko bigenda bigira impact kuri our trade, especially yuko urebye ukuntu ibiciro bya traditional exports byaba coffee, byaba minerals and tea byamanutse ku masoko mpuzamahanga. Iyo tutaba twaragize diversification, ubu export base yacu iba yaragabanutse cyane. Ariko kubera iyo diversification, nubwo in terms of volume itaragera aho dushaka, ariko strategy turabona ko yashyiriweho igihe kandi na impact yayo iragaragara. Road map yo gukemura ibi bibazo bigaragara muri cross border markets no guhindura strategy yuko iyi cross border trade strategy turizera ko izaba yarangiye kuba gusubirwamo no kuba approved. Consultation zaratangiye, first draft nayo yarabonetse, ariko ntagiye wenda muri technicalities za approval nuko iyo strategy yaba yemewe mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka, hanyuma implementation igatangira muri next fiscal year. Ikindi ni uko twizera yuko ni n'akazi kari byaba muri evaluation exercise turimo na development partners, kongeraho n'aka kazi ka monitoring team byadufasha ko muri fiscal year itaha nibura ibibazo byagaragayemo byose byaba byakemutse, ari nako tureba
uko management ku masoko yabonye private operators arimo gutanga umusaruro mu byerekeranye no kugira ngo tuzamure urugero rw'abakorera muri izi cross border market cyane cyane Karongi niho turimo gushyira efforts kandi n'abari muri aya masoko y'aba Rusizi na Rubavu nabo imbogamizi bahura nazo umunsi ku munsi dushobore kuzibonera igisubizo ku buryo ayo masoko nayo yagera ku kigero niyo cyari 100% ariko nibura 95% ya occupancy igaragara muri next fiscal year. Hari ikibazo cyerekeranye n'icyizere umuntu yatanga ko nibura n'isoko rya Karongi naryo noneho ibibazo byose byakemuka rikaba ryatangira gukora ku kigero gishimishije. Dumva kuba iyo monitoring team iriho ni evaluation no kuvuga ko ari uyu mwaka w'ingengo y'imari n'umwaka utaha isoko rya Karongi ari ryo tugiye kwibandaho cyane cyane ko n'ibibazo byari byagarayemo bya conflicts of interest ubu bisa naho byabonewe igisubizo nubwo hagomba gukomeza kuba evaluation kugira ngo ubwo noneho habonetse private operator amasezerano yasinywe natwe tumufashe nka minisiteri Minicom ndetse na Minaloc aho bikenewe tukaba twafatanya kugira ngo isoko rishobore kubona abayikoreramo ku gipimo gishimishije ndetse no kureba abashoramari ndetse n'abacuruzi bava muri Congo. Urugendo shuri rwa PSF ni ikintu twishimira ariko no ku nzego za guverinoma dukomeze kugirana meetings no gushishikariza ibihugu duturanye ko n'abaturage babo aya masoko nayo bayitabira no kugira ngo dukomeze tunoze byaba products zirimo availability yabyo hamwe no gukomeza guhugura cross border traders mu mbogamizi baba bahura nazo atari gusa mu gukorera muri cross border market ariko n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Tukaba twumva rero ko mu mwaka w'ingengo y'imari itaha 2021 ibibazo byose bizaba byakemutse n'abagomba kuba held accountable nabo bakaba bagaragaye inzego z'ubutabera zikabikurikirana. Murakoze nyakubahwa Speaker, banyakubahwa abadepite. Byakozwe cyane cyane report ya evaluation hari byagaragajwe n'abanyakubahwa abadepite ko hakwiye kugaragazwa bagizemo uruhare mu gutera leta igihombo, hakwiye kugaragazwa kandi bakanakurikiranwa ndetse ni road map na change ya strategy igomba kurangirira ndetse ngo birumvikana ko bizanatekerezwaho mu ngengo y'imari kugira ngo habeho implementation y'iyo strategy. Nyuma rero y'ibyo bisobanuro n'ibyo nyakubahwa minisitiri agaragarije inteko rusange y'uyu munsi bigiye gukorwa nshingiye ku ngingo ya 17 y'itegeko ngenga rigena uburyo inteko ishinga amategeko imenya kandi ikagenzura ibikorwa n'imikorere bya guverinoma igaragaza ko iyo minisitiri w'intebe minisitiri umunyamabanga wa leta cyangwa ugize guverinoma amaze gutanga ibisobanuro inteko rusange igihe kibivugaho ikabifataho umwanzuro. Rero ni umwanya wo kugira ngo inteko rusange ifate umwanzuro nyuma y'ibi bisobanuro nyakubahwa minisitiri amaze gutanga. Kugira ngo icyo nabaza mbere ni ukubaza niba ibisobanuro bitanzwe ndetse n'ingamba nyakubahwa minisitiri agaragaje binyuze inteko rusange biranyuze inteko rusange ku bwumvikane busesuye. Mwakoze banyakubahwa ba visi perezida banyakubahwa abadepite, tubashimiye namwe nyakubahwa minisitiri, ariko twibutsa ko hari ibyo mwemeye kuzasharinga inteko ishinga amategeko cyane cyane iyi report ya evaluation ndetse n'ibyo abadepite basabye ko abagize uruhare muri aya makosa yagiye akorwa bigateza leta igihombo bagomba kugaragazwa kandi bagakurikiranwa n'iyi road map kugira ngo natwe bizadufashe gukurikirana koko
ibi ingamba mwagaragaje zirimo kugenda zishyirwa mu bikorwa mu mirimo yacu inyuranye yo kumenya no kugenzura ibikorwa n'imikorere bya guverinoma. Ubwo rero ikibazo cyahagarariye aha ngaha, ariko birumvikana ko tuzakomeza no kureba ibyo nyakubahwa minisitiri azadushinga, kandi twanakurikirana kugira ngo turebe ko ibyo yagaragaje agiye gukosorwa bishyirwa mu bikorwa. Gahunda y'inteko rusange rero byari biteganyijwe uyu munsi bikaba tubisoje.